nawe ngwino muze kumura uwo twabiteguye humura mubatizo w'amazi menshi hagarara hano bisobanuye byinshi turatera ikirenge mu cya Kristo haleluya amen wamaze gutekereza neza kujya kubatizwa Yesu amaze kubatizwa inuma ituruka mu ijuru nk'ikimenyetso cy'umwuka wera iraze muhagarara ku rutugu ijwi rivugira mu ijuru riti nguyu mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira uyu munsi nawe ugiye guhinduka icyaremwe gishya impundu mu ijuru ziravuga kubera umukobwa mwiza nkwemere kwakira ubwami bw'imana n'agakiza gatangwa nayo ifate neza mu gituzi ifate neza witekereza igikorwa ugiye gukora ngiye Petero Manase nkubatije mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera amina nina humura haleluya ndababatiza mu mazi inshuti zanjye Yohana arabihamya ariko umwami Yesu n'umukiza batiza mu mwuka bamaze kugera iwabo barasenga nyamara abantu benshi haleluya iyo tubatiza abantu tuba tugira ngo bakire ubwami bw'Imana ngwino nawe Yohana ari kubatiza Yesu Kristo na baraza musangaho aramubwira ati mbatiza Yohana aramubwira ati niyo rukwiriye kubatizwa nawe Yesu aramusubiza ati atemera ubikore kugira ngo dusohoze gukiranuka kose nawe umunsi wafashe umwanzuro mwiza nguve mu bapfuye njye mu bazima ndakubatiza kandi uhereye none wakiriye agakiza wakiriye ubugingo n'abariye bose imana iba izabaha umuzuko urupfu rwa kabiri ntacyo ruzabatwara cya bugufi egera epfo gato aho ngaho ngiye Petero Manase nkubatije mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera amen amaheruzi kamaza ngiye mu gutwe uwo ntabwo urakizwa no imatwi yabarangaye nk'ibikobokobo by'indege ntabwo urakizwa uramemukiye nawe hemukiye tubaho umwe ngo muganire n'abari mu bani ku nsengero ngo mwature mukizwe mu maramaze ubwo waragiye ukajya ubinyura hejuru namara kukubatiza amazi yende kujya mu ruhanga bivuze ngo urasibira ihane none aha ngaho nkubatize neza luya pasta ntabwo nasubiramo amazi rwose ko agiye mu gutwi neza kirimo agiye mu gutwi arakurwamo nandi ni nk'umwambi w'ingobe ukubita umuntu ntabwo wawukura urawusunika mpaka ugatungukira hirya icyaha cyanyuma ariko gukora ni ikihe icyaha cyanyuma ariko gukora ni ikihe ngusohoka na shiri wanjye ubweyeye asohoka ishori wawe nakoze ibyangwa n'amaso y'imana oya wigeze wihana ase pasta nimba ramara uragaragara nyaho mwagiye mugasomana mfite umunwa muremure nk'uwo munoni kanura n'igihunyira wari ukaza kwanduza amazi abandi bavuyemo none gutegereza kuyajyamo sikumvira kunuka pasta ntabwo ngutuka ndaguhanura wanjijiwe turashize none n'umvugisha menshi ndapotre nakabe ngukubita muri aya mazi ukaribwa n'ingona cyangwa n'imvubu wanturiwe buri munsi ndabwiriza ntibumva nzageza ryari turashize none rya nyuma cya bugufi kandi nze kuwihane uwo mukobwa nimba ari shari wanimba nanki uhereye none mwihane ntabwo nzongera kumusaba happiness rwose pastor ntabwo nzongera rihana ndagaswe ngiye Petero Manase nkubatije mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera amina
Amena. Amena. Wabyumvise none uko amazi atajya mu gutwi nare mu yavamo? Yavuyemo. Yavuyemo. Uragukira ukirumya byaha. Amena. Amena. Gaho genda. Mbere nyamukama urabanga ugasobanukirwa nk'umubatizo niki? Nta gupfa kubyirukankamo. Uko wiboneye. Nta gupfa kugenda nk'ujya mu isoko. Aha nago bikorwa nka kirabaye. Hari inzira bicamo. Gira hino nawe. Gira hino humura. Hagara hanga. Haleluya. Kutenye kuvuga. Haleluya. Amen. Waje kubatizwa bitekerejeho neza. Wari hanyu urarandura. Yego. Waramaramaje. Witwa nde? Nitwa Vicky. Vicky. Sobanu iryo zina sobanura iki? Ni Victoire disobanura intsinzi. Eh watsinze? Watsinze umwami w'ikuzimu. Wemeye kwakira umwami wo hejuru. Yesu Kristo. Hanyuma rero mubatizo mwabyigishijwe kenshi. Nugupfa mu byaha ukazirukana na Kristo. Ibi dukora hari abandi babitubanjirijemo. Nanjye ntarahabwa izina rya Apotre. Na mbere yawe nari ntarakabatizwa. Maze gusobanukirwa neza icyo umubatizo uvuze. Umubatizo w'amazi menshi. Ntere intambwe ndaza ndabatizwa. Uyu munsi ndi icyaremwe gishya. Ukunda nishimye. Hari abaturuka. Yesu Kristo duhaye urugero. Araza arabatizwa. Impundu zivuga mu ijuru. Nk'uyu mwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Muri hanyu urarandura. Ufite ubwoba. Iyo utihanye ngo umare amazi. Ushobora no kujya mu mazi ukayagwamo. Ugasanga ibyo birangiriye aha. Ariko Imana yacu igira imbabazi. Hari ukuntu igukuyakuya ikabigarura neza kuko izi neza ko hari ibyiringiro. Nuko igiti gitemwe nticyumvise amazi. Haleluya. Mvuze ngo iki? Mvuze ngo iki? Ko igiti gitemwe kitumvise amazi. Iyo cyumvise amazi wanturumbutsiwe kitumvise amazi. Ransubirishamo kenshi. Kagoryi kagakobwa ubwo warihannye wowe. Nakubwiye ngo igiti gitemwe igishyitsi cyacyo kikumva amazi cyongera kigashibuka kikagira amahage y'ibitontome kigatonga kikiri gito. Ifate neza. Ntabwo wihannye. Ihane vuba. Mani mbabarire ko nagize ubwoba nirengagije kwihari. Eh Mana wayifata nk'ahari inyantege nke. Nuyifata nk'inyantege nke izakwereka nk'inyantege nke. Nifata nk'ikomeye izakwereka nk'ikomeye. Ikintu cyaha ni iki? Narihanye. Nabibeho nangeze ugeze mu mazi. Kuko hari ukundi kukubona. Ifata neza. Cabugufi. Kugeza amazi ageze hano. Manukamo ndagufite. Njyewe Apotre Manase nkubatije mu izina rya Data twese n'umwana n'umwuka wera. Amina. Amina. Nakuba ntabwo wihenga urangize we. Pende sire nyangaragata kosho. Krokodile mushenzi wa noma. Tugitaha wakoze vuba ntukandushye. Nta soni. Mva mu murimo w'Imana ntangira gukora indi business. Tugitaha jya vuba. Komeza tugire mu ruhanga. Nako ku gahanga kameze nk'ak'ingare. Uruhanga ni urw'imfurasha. Ihane vuba. Ntiyi ibibazo. Ntukarandika kukubatiza nibura inshuro 32. Yesu! Kandi abanditse ngo umupfapfa n'umuseko mu isekuru karindwi. Ntabwo yanoga. Ihane vuba.
narasambanye warasambanye tugasambane n'ingoni iri muri aya mazi wanturiwe somenye kangahe nirimwe ndabimenye tuze mu mazi nyapotere manase nange kumatiza mu izina rya data twese umwana w'umwuka wera amena no ntabwo ugeramo samanye kangahe kuki utagera mu mazi ni ikiri gusunika igihe nkumanura ni uko jere wagiye nsebye nkamutuka ntukabeshye umukozi w'imana samanye inshuro zingahe nayindi ni ukuri ngaho igende ntukambeshye kubatizwa igice ugera mu gukarara upfuye ngaho hitamo noneho kutihana ukarara upfuye ntirwa nduhanya nawe watizwe kangahe wasambanye kangahe na kabiri byarimwe baye kabiri sambane muri aya mazi ubwitwa kiragutse yesu ntubona nk'iza supanete wayungura amakostara y'inzu ugurange nk'imyenge y'inzu y'umukene urihanyura urabishoje cabugufi ntabwo nta nubwo nzongera ni ukuri kw'imana kwihana kwiyo no kumaramaza agacucuwe ntukajya undushye fate umenye ku mugore wanjye urashaka kumwica mu mazi yene urwo kwinjira kumwica eh ukamudefanda niwe wamuhunga se amahero niwe wowe uke nagende none arabakuye ukamubwira hagarara hano arabagiye nyine hagenda arapfuye nta nubwo nzaza kugusabira ijambo ryinshi nawe abazi umugore Ndabyumva uranyumva neza wagasaza we saza musogokuru wawe banza wumve wowe ndimugira inama uri sekuru senkabewe uri nyirakuru wapi senkabewe musaza we wapi none uramugira inama kubera iki wamabye wamaheru gahambirwa uranutse wonge uranutse shari basi korera ngiye gahambira dubitse mu mazi bwa kabiri dubitse mu mazi bwa gatatu dubitse mu mazi ubaza ngo kuki yabaye nkingube iyo mubatiriza ni yahehe mucuza mu mazi ubibone mucuza mu mazi atangwa nda mutwe ni wongera se ndimbabarira mva atangwa umuteka mutwe twigendere yimwishye niwe mfite ubwoba shu yore konchobeza tugacubizwa muri wese wanturiwe